ariko ibyo bavuga guteranya ntabwo ndabibona muri uyu murenge wa Karama. Ah, ari abacapanya nyine kubera n'uzi ikibazo cy'amafaranga ntabwo wabona yo gusaba. Rero biba ngombwa iyo mwumvikanye n'umukobwa umutwara utiriwe ujya muri ibyo ngibyo byo kuvunika ngo uraterura ubwe nyine muragenda mutagiye gusezerana. None se musanga muri rusange ko Karama ari umurenge ukize? Nshi na kenshi urabona hari ukuntu bose barakize, ariko twese siko dukize. Harimo abakize, abagomba kubaho n'abakene. Hagomba kubaho n'abakene. Rero ntabwo wapfa kubona amafaranga nk'ubu kubona fondasiyo ngo ubona yo kubaka inzu, kugura ikibanza nayo kujya gusaba, urumva ni imvune kabisa. Tubwiye ko amazina witwa? Nyirahabu Ubwenge Cecile. Izina ni naryo muntu gishoboke ko waba ufite ubwenge bwinshi. Ntuye mu murenge wa Karama, akagari ka Nyakiga, umudugudu ni Kavuma. Mbere hari hariho ibi uburyo butari bwiza, ugasanga abakobwa baterurwa, ariko ubu ngubu ntibikiriho kubera ko haje iterambere. Byongeye umusore yamaze kumvikana n'umukobwa aragenda iwabo yamushimye, akagenda akabibwira ababyeyi mu buryo bwo kugira ngo abana babo nabo batangara cyangwa badakora ibintu bitari mu buryo, ababyeyi bakorohereza umusore mu bintu by'inkwano, nuko bakabana neza binyuze mu mategeko. Kubera muri urwo rwego rero ahanini urubyiruko dufite umutekano, nta bakobwa bakirira ngo baraterurwa, nta basore bakibangamirwa mu gushaka abakobwa kugira ngo nyine babashyire mu ngo. Iyo umusore ashaka umufasha biroroha, kuko aragenda akabibwira ababyeyi bidatinze, bakajya mu buyobozi, ugasanga baciye mu mucyo, atari bya bindi bya nijoro cyangwa se bya bindi byo kumva ngo runaka yagiye ari mutoya. Ugasanga abakobwa bashaka bakuze, ndetse n'abasore bakagira imibereho myiza, kugira ngo bazabone n'inama bagirana, kugira ngo bazubake urugo rwabo rukomere, babone n'uko baboneza urubyaro. None se ku bijyanye noneho n'indazindaro, iyo umuntu yariye agahaga nta kindi gikurikiraho, mujya kwigira ukuntu mwigenza. None bijyanye n'indazindaro bimeze bite na? Okay, ku bijyanye n'indazindaro cyangwa mwamenye ubwenge udushashi n'ibindi, ku bijyanye n'indazindaro rero ubu ngubu ntago bikiri cyane, kuko abantu benshi bamenye ubwenge ari ku ruhande rw'abasore cyangwa abakobwa. Usanga hano ni tujya mu manama cyangwa se turi mu makrabu kwigishwa ibintu byinshi, cyangwa buri muntu wese afite uburyo yakwirinda ku buryo kwifata bimunaniye akoresha agakingirizo. Ariko noneho icyo duharanira ni uko nako gakingirizo kavaho, tukifata kugira ngo twubake u Rwanda rwacu ruzira umuze, cyangwa twirinde kuko gutwita n'ibindi birwara byinshi byo umuntu ahora nabyo mu mibonano mpuzabitsina. Noneho abakobwa akazi dukora muri rusange nk'ubu nihereyeho njyewe nta forode njyamo, ahubwo duharanira kugira ngo umuntu amenye iterambere ry'ikuntu yazabaho ejo hazaza, umuntu akagerageza kwishakira umwuga yakwiga kugira ngo agire icyo akora ye kwangara. Hari igihe abakobwa kenshi ubona bakenera ibintu, amavuta se cyangwa imyambaro bihawe n'abasore, ariko iyo wihangiye umurimo ukabuza umwuga wawe utaragiye mu kujarajara witeza imbere. Ku bya forode rero ibyo byariho, ariko ntago bikiriho. Ubu ngubu umukobwa ashaka icyo yakora akajya agacuruza agatarose cyangwa akandi kuga kugira ngo abone ukuntu yakwiteza imbere atagiye muri ibyo bya forode, ku buryo byamuviramo ingaruka. Kanyanga ntago muyikurura? Kanyanga ntayo rwose, ntago ikihaba. Murasogongera gusa no gusogongera byaracitse.